Turabashuje mwese abakurikiye 7 Septum TV, amazina yanjye ni Vedaste K nk'ibisanzwe, turabakunda cyane. Nk'uko rero mwakomeje mukora subscribe, mukore, kandi Imana ibahe umugisha, Imana ibahe akazi abatagafite, namwe Imana ikabahe abafite ibikorwa bitandukanye bakora, abacuruza, n'abandi mukora ibindi byose tubifurije guhirwa n'ibyo mukora, kandi Imana ibahe umugisha, nta kindi nabifuriza. Uyu munsi rero tugiye gukomeza tuganira ku kintu gitangaje mu muco wacu wa Kinyarwanda, icyo nta kindi ni inka. Inka. Ese iyo bavuze inka uyu munsi n'inka mu Rwanda rwo hambere wumva iki? Iyo bavuze inka n'umuco wa Kinyarwanda cyangwa se n'agaciro inka yahabwaga kera ndetse n'uyu munsi, ubyumva ute? Ese bavuze inka n'amata, bakavuga inka n'amavuta y'inka, bakavuga inka n'ubwiza bwayo, bakavuga inyana, bakavuga inka mu muco wa Kinyarwanda, bakavuga inka n'amazina y'abantu. Hari abantu benshi bafite amazina yitira ajyanye n'inka, wowe ubyumva ute? Uyu munsi rero tugiye kugaruka kuri ibyo ngibyo, tugiye kugerageza gusubiza ibyo bibazo bitandukanye, cyane cyane bijyanye n'inka mu muco wa Kinyarwanda. Dutangiye rero turareba, mu by'ukuri turareba inka, nicyo twakwita kumva umuntu. Icya mbere ni uko kureba umuntu wabaga ufite inka yabaga yumva ameze nk'umuntu ufite ubutunzi, akumva anezezwa nuko afite inka nyinshi, ndetse byabaga byiza ahagurutse yagiye mu rwuri kureba inka ze, agahagarara akaziririmbira bikamushimisha. Ubwo rero tukavuga ngo inka mu Rwanda rwo hambere ndetse n'uyu munsi abantu bamwe na bamwe baracyabikora, wasangaga zitanga ibyishimo ku bantu bazoroye, ku buryo wasangaga umuntu ufite inka akora urugendo akajya mu rwuri n'agakoni, akaba yazivugiriza umwirongi, akaba yaziririmbira, akaba yazireba uburyo zirisha, uburyo zinezerewe, ibyo bikamutera umunezero. Icya kabiri rero, inka yari inyabiri, niko twavuga, cyangwa tubishyize nko mu cyongereza twavuga ngo cow and entertainment, bivuga ngo inka yatumaga abantu bazinezerwa. Hari igihe byageraga rero nimugoroba abantu bakaba bahaguruka bakavugira inka, bakavuga amahamba, abantu bashobora kuvuga amahamba bacyuye inka, abantu bashobora kuvuga amahamba bari gukama inka, akaba ari indirimbo bazirimbiraga bazikama cyangwa se bazicyuye cyangwa se bagishe. Ibyo byose bikaba byarabateraga umunezero. Abantu bashobora kuvuga amahamba basimbuka, bazamura inkoni, bafata inkuyo, bahanagura inka ari kuziguyaguya, ibyo byose bigatera umunezero yaba ari abaziragiye cyangwa se abari bazoroye. Ikindi kintu twavugaho ni inka n'ubwiza. Kera inka iyo yabaga iteze neza baravuga ati dore umuntu ateze neza nk'inyambo, n'uburyo umuntu ateye neza nk'inyambo. Umuntu wasangaga inka wenda ifite amahembe ateze neza, abanyarwanda bayishimira bakayikunda, ugasanga noneho inka n'ibara ry'inka ryari rifite agaciro cyane, wasangaga n'inka atandukana bitewe n'urukundo abantu bakunda amabara, ugasanga umuntu uravuga ati inka y'ibihogo, inka y'umusengo, inka y'urwirungu, inka bahitaga inka y'umweru bahitaga gitare, ugasanga rwose hari ibara runaka bakunda. Wasangaga abantu bavuga ati ibihogo byahogoje umukobwa, cyangwa se gitare gitebeje umukobwa mu ibondo, ukumva ko ibara ry'inka naryo ryari rifite agaciro. Nubanga ibara ry'inka, amahembe yayo, ibyo byose byarangaga ubwiza. Ndetse rimwe na rimwe wasangaga niyo barebye nk'akanyana uburyo gatambuka, kagenda, gasimbuka, uburyo gateye impuhwe, amaso yayo bakavuga bati runaka afite amaso meza, afite amaso nk'ay'inyana. Mu gifaransa bayita ngo vizier revolver. Ibyo rero byari ibintu bitandukanye cyane. Ikindi nabibutsa ni uko inka
yari ifite ibyo twakwita ngo ni nk'indangagaciro zagombaga gukurikizwa. Zimwe muri zo rero cyaraziraga kikaziririzwa rwose kuba abantu wakwica inka, izindi zireba icyo kintu cyaraziraga n'uyu munsi, ngira ngo ntabwo hagari ibintu byiza kubikora. Ikindi cyaraziraga kuba wafata warya inyama z'ingurube cyangwa se akabenzi uyu munsi, warangiza ukanywa n'amata. Ibyo bintu rwose ntabwo byabagaho. Uyu munsi nimba abantu babikora, nimba batabikora simbizi, murambwira. Ikindi rwose cyaraziririzwaga kuba umuntu yafata wanywa amata uhagaze, byavugaga ko ari ugutera umuhagararo mu nka, ugasanga ntabwo zifite umukamo mwiza cyangwa se zigahora zirukanka nk'aho zarishije zigatuza. Ikindi rero cyaziririzwaga ikijyanye n'amata, iyo bahumuzaga, kurangiza gukama bitanu guhumuza, hari umushyitsi baraguhaga ugafata ku nkongoro cyangwa se icyansi babaga bakamiyemo ukavugira uti zirakamye. Ubwo byabaga ari kugira ngo nanone utaba umunyarwanda uko babitekerezaga, bavuga bati umuntu wenda waba watuzindukiye ashobora kuba ari umuteramwaku, ariko naba yafashe kuri aya mata ni ikimenyetso cyo kumwereka ko dutanga amata, kandi nawe ntabe yanatera mukushi mu nka zacu. Ikindi rero cyaziraga kikaziririzwa ni ukuba umuntu yari kugenda akaba yakwiba inka z'abandi cyangwa se kuyitema cyangwa se ukabwira inka nabi, kuko inka mu Rwanda rwo hambere ndetse rimwe na rimwe n'uyu munsi bigenda bigarukaho, yasaga nk'aho igenda yisanisha n'ubuzima bw'Abanyarwanda. Inka yari ubuzima, yari buri kintu cyose. Ni ukuvuga ngo abantu bashobora kurya inyama, bashobora kunywa amata yazo, abantu bashoboraga bakora ubuhinzi bakagerageza kubona ifumbire, ugasanga inka zibana naho hera cyane. Ibyo rwose ni ibintu tutakwirwa dusobanura cyane. Ikindi rero ni uko wasangaga n'umuryango utunze inka nyinshi n'abana basa neza kubera ko banywaga amata. Inka rero bwari ubukungu bukomeye. Ikindi tutakwibagirwa cyane cyane ni uko inka yagarukaga mu mihango ya Kinyarwanda, umuntu iyo yakundaga undi bagahana igihango byarangiraga amuhaye inka, ndetse bikaba byari nk'aho ari navuga nk'ikintu kiri ngombwa ko mu gihe uri kwivuga mu bagabo mu gitaramo ugomba kurangiza uvuze izina ry'umuntu waguhaye inka ukamwirahira, abandi nabo bakanezerwa bikaba ibyo. Cyaraziraga kandi kikaziririzwa kuba umuntu yaguha inka ntumwiture, baramwitura ukamushyira n'inzoga ukagerageza kwenga inzoga iryoshye rwose, ugashaka n'abantu bakumvira ko inzoga imeze neza ukajya kwitura umuntu waguhaye inka. Ikindi rero nababwira ni uko uretse ibyo twavuze ku bijyanye n'amata, inka zagaragazaga isuku, urugo rugira isuku. Wasangaga iyo nk'umugabo yajyaga kurambagira, agiye kurambagirira wenda umusaza ari kurambagira umusore, hari ibintu byinshi yarebaga mu rugo. Yarebaga nimba umukobwa azi gukukira inka, gukukira inka kwabaga ari ugukura hari amase inka zataye mu rugo, akareba nimba abikora nta munabi afite. Ikindi bashoboraga no kureba n'ibyansi cyangwa se inkongoro abana bari kunyweramo uburyo zisa, kuko cyaraziraga ko amata yatokorwa abantu bakagira gute bakayanywa. Icyo kintu abantu bakakirinda, bakabaza uburyo bafata ingwa bakayogesha ibyansi. Ni ukuvuga ngo kera tuvuze ko nta n'isabune inshuro nyinshi zabaga zihari, ntabwo twaba tubeshye. Ibyansi rero bafataga ingwa, hari ingwa ni twagiranye n'igishongi cy'umweru abantu bakoreshaga, barangiza icyo gishongi cy'umweru bakagifata bagashyiramo n'imbagara n'amazi meza bakogesha ibyansi bigacya neza, bigacya rwose, ugasanga bakabyanika ku gatara hanze izuba rikabivaho bikumuka, ugasanga nibajya kubishyiramo amata araba yera de nk'uko bimeze. Ikindi rero mwamenya ni uko
amata bayabuganirizaga mu byansi ariko none mu gihe cyo kuyacunda kuyacunda mu bisabo utazi igisabo ni ibicuma binini byabugenewe gera ku ruyuzi nk'ibisanzwe ariko none bikagenda bikagondora ijosi kandi bikaba binini icyo gihe barabifataga bakabitunganya neza ku buryo bizaba ibisabo icyo bapfundikizaga rero bapfundikizaga ibibabi by'ibiti bitandukanye kimwe muri byo ni umurehe ibibabi by'umurehe nibyo bapfundikizaga mu gihe bari gucunda kugira ngo amata atazajya acubangana akarenga umunwa w'igisabo akameneka hanze ikindi rero mugomba kumenya cyakorwaga ku nka ni uko no kuyihanagura cyangwa se kuyiguyaguya ibyatsi bakoreshaga ibyo bita inkuyo ntabwo byabaga ari ibyatsi byose bibonetse inshuro nyinshi inkuyo bazikoraga mu ishinge mu byatsi twita inshinge bikunze kuba ku musozi kandi bikaba inkuyo ikaba iri ahantu ibikwa nta muntu wacanaga inkuyo kirazira nta muntu wacanaga inkuyo nta n'umuntu wagendaga ngo ajye ku gicaniro cy'inka igicaniro cy'inka cyari igicaniro bacaniraga iruhande rw'inka aho zibyagiye aho ibiraro biziye nabwo ibicaniro byaraje ibicaniro byafashaga inka kuzirinda amasazi cyane cyane amasazi yabaga ari ku nka wenda kubera ko zanyagiwe cyangwa se hakonje kuko amasazi ashobora gutera inka indwara cyaraziraga rero ko wafata ikijumba ukagenda ukacyotsa mu gicaniro cy'inka cyangwa se ugafata igicaniro cy'inka ukakizimya iyo wakizimyaga bavugaga mu muco wa kinyarwanda ko waba uri guca inka mu rugo igicaniro cy'inka cyagombaga guhora cyaka benyegezamo ibintu bitandukanye ikindi rero navuga ni uko iyo habaga igihe wenda inka igakubitwa n'inkuba inkuba murayizi inkuba ni imirabyo na zino ngufu zitangwa n'ubushyuhe bwo hejuru ndetse n'umwuka wo hasi ukonje byahora bikasanya bikabyara amashanyarazi nibyo twita inkuba mu kinyarwanda gusa abanyarwanda ba kera ntabwo bari basobanukiwe inkuba icyo ari cyo iyo rero inkuba yakubitaga inka yaba ari mu bushyo ikicamo inka ebyiri cyangwa eshatu cyaraziraga kuzirya guhita bazirya batarazigangahura ni ukuvuga ngo bashakaga umuvuzi gakondo akabanza akagangahura izo nka kuzigangahura kwabaga ari ukuzitera imiti no kuvuga amagambo y'umuhamuro niko twabyita hanyuma yarangiza agatanga karibu abantu bagatangira kurya inka abantu bashoboye kwikopesha inyama z'inka zakubiswe n'inkuba umuntu akaba ati ngewe wenda nzitura inzoga cyangwa se nzitura ikintu gitandukanye ariko cyaraziraga kikaziririzwa kwishyuza umuntu inyama z'inkuba z'inka yakubiswe n'inkuba kuko uwo muntu aramutse ari umugome ngo ashobora gufata igufwa akarijugunya hejuru akabwira inkuba ngo subira n'ibyawe ngo noneho inkuba ikazamanuka igakubita n'izindi zose zisigaye ibyo rero cyari ikintu kizira ikindi kintu cyaziraga gikomeye cyane kijyanye n'inka ni uko igisabo cyagombaga kujishwa ahantu runaka nyuma yo gucunda baragikoreraga isuku bakacyoza neza barangiza bakakimanika n'ibyo twita kujisha ku buryo nta muntu wagikoragaho iyo habaga impanuka ushobora kwibaza ngo ese koko ntabwo byabagaho impanuka yashoboraga kuba wenda nk'umukobwa akamena igisabo icyo gihe bagombaga kumuha imiti kuko yabaga ari amahano abaye ikindi nabibutsa ni uko aho kwambara mu Rwanda bitangiriye abantu bagiye bambara impu zitandukanye abami ba kera bambaraga impu z'ingwe impu z'impondo abari mu muryango w'ibwami abandi baturage basanzwe bakambara bashoboraga kwambara uruhu rw'inka bitewe n'uburyo babaga bararukoze neza cyangwa se abandi bakambara inshabure zabaga zikozwe mu bishishwa by'imivumu mu buryo butandukanye bwose niko uruhu rw'inka rwashoboraga gukoreshwa ikindi rero nababwira kijyanye n'inka ni ubuvuzi abantu bizeraga neza ko n'ubu ngubu hari aho bajya babikora ko inkari z'inka hari indwara zavuraga cyane cyane indwara zijyanye n'igifu
ntabwo mbisobanukiwe neza uburyo bazikoreshaga, ariko bavuga ko zinavura ndetse indwara zijyanye n'uruhu. Umuntu ashobora gufata inkari z'ikimasa cyangwa se z'inka y'ijigija zikaba zamuvura, cyane cyane nka indwara zifata ku ruhu zimwe na zimwe zitandukanye. Icyo ni kimwe. Ikindi ni uko amavuta y'inka akuze bashoboraga kuyakoresha bavura ibintu bitandukanye. Barayaryaga nk'ibisanzwe, murabizi, bakarunga ibiryo, bagafata ibishyimbo, wenda bageretseho amateke bagashyiramo amavuta ari ku ndosho, bagacomeka bagashyira mu nkono bigashyama, ugasanga ibiryo birahumura kwa byabaga birimo amavuta. Ariko rero icy'ingenzi ugomba kumenya ku mavuta y'inka ni uko nk'impinja cyangwa se abana kugira ngo bagire uruhu rwiza bashobora kuyabasiga. N'ubu hari abantu bakisiga amavuta y'inka wenda bakayavangana, nk'ubu haje iterambere basigaye bayafata bakayanyuza mu nganda bakayavanga n'igikakarubamba cyangwa se bakayavanga na voka n'ibindi bintu bitandukanye akaba meza. Ariko kera bayisigiragaho, nubwo benshi batayakundaga kubera impumuro itari nziza, ariko byatumaga usanga abana basa neza bafite umubiri mwiza ndetse bikabarinda n'amaga cyangwa se n'izindi ndwara z'uruhu. Ikindi kintu rero bajyaga bakora kera ni uko nk'umuntu wagiraga ubushye, n'ubu ngubu ushatse wabikora ubushye, agafata amavuta y'inka akayacamutsa mu kabya agahita amena muri bwa bushye, wasangaga ubushye bugize gute bworoshye. Icyo rero nacyo cyari ikintu gikomeye cyane ku nka. Ikindi wenda wamenya ni uko ikondera bakoresha mu gukora ikondera, bafataga ihembe ry'inka rirerire bagakoramo ikondera. Ikindi ukwiye kumenya na none kijyanye n'inka ni uko ihembe na none bashobora kuribikamo ibintu bitandukanye. Ubundi nk'aho jye nakuriye bafataga amahembe y'inka bakayabikamo inzuzi bazateramo mu wundi mwaka kugira ngo izo nzuzi zitamungwa, aho amafaranga aziye. Hari n'abantu bafataga amahembe bakayabikamo ibiceri, ariko nkeka ko kubika ibiceri mu mahembe byaturutse n'ubundi ko kera mbere yaho babikagamo inzuzi n'utundi tuntu dutandukanye babaga bifuza ko tutazatakara cyangwa se ngo tumunge, kuko ihembe ntabwo ripfa kumungwa, barishyiragaho ngo bakaripfundikiza ikindi kintu bakabikamo ikintu bakazagisanga kimeze uko bakibitsemo. Ikindi rero cyari gikomeye ku nka ni uko umuntu utaritaga ku nka inka afite no mu muryango usanzwe usangaga nta jambo afite. Nuwa ngo kuba woroye inka utazitaho, niyo baguhaga ijambo hanze wasangaga abantu bataguha agaciro, kubera ko agaciro k'inka utita ku nka zawe woroye. Inka rero nk'uko navuze kare ryari ipfundo rikomeye hagati y'ubuzima bw'abanyarwanda n'imibereho, ntabwo washoboraga kubitandukanya cyane. Ikindi kintu gikomeye twavuga ku nka mu Rwanda rwo hambere ni uko inka yifashishwaga mu kuvuga ibihe. Ashobora kuvuga ati inka zitashye ukamenya bavuze sangahe, bakavuga bati inka zikamwa ukamenya igihe bavuze ngo ni sangahe, inka zigiye inyana zigiye iswa ukamenya ngo bavuze igihe iki n'iki, inka zishotse urumva ko inka zinjiraga mu buzima bwite bw'abanyarwanda bo hambere. Ikindi rero gikomeye cyane tutakwibagirwa ni uko noneho n'inka zagarukaga mu mazina abanyarwanda bitwaga. Wasangaga umunyarwanda yise umwana we ngo ni zaninka, cyane cyane nk'umwana w'umukobwa yifuza ko wenda umukobwa yazakobwa inka nyinshi, akavuga mukobwa jana, akavuga ugasanga umuntu bamwita wenda gira inka, cyangwa se ugasanga umuntu bamwita mugira inka, ugasanga umuntu bamwita semsengo, cyangwa bamwita bihogo, ukumva rwose ni amazina meza. Ugasanga umuntu bamwita kibera inka, nubwo kibera inka ryari izuba rya nimugoroba ko n'abantu babitaga kibera inka bashaka kuvuga umunezero inka ziba zifite ziri kurisha iyo bujya kwira ku kazuba ka kibera inka kakazuba kaba karenga.
turabakunda cyane rero nizere ko iki kiganiro mwagikunze nkaba rero nanabateganyiriza kugishyira mu Cyongereza kugira ngo wenda n'abandi bagiye batandukanye bajye bagenda bamenya utuntu dutandukanye twagiye turanga umuco wacu wenda abantu batakigarukaho cyane. Amazina yanjye nta yandi ni Vedastike hano kuri 7 Septum TV, turabakunda cyane. Mwibuke gukora subscribe kandi mukore share. Nimba hari ikintu rwose wakunze muri iki kiganiro waduha comments cyangwa se ukaduha ubwunganizi butandukanye, Imana ibahe umugisha, muhahe muronko. Turabashuje mwese abakurikiye 7 Septum TV, amazina yanjye ni Vedastike nk'ibisanzwe, turabakunda cyane. Nk'uko rero mwakomeje mukora subscribe mukore kandi Imana ibahe umugisha, Imana ibatakaze abatagafite, namwe Imana ikabahe abafite ibikorwa bitandukanye bakora, abacuruza n'abandi mukora ibindi byose tubifurije guhirwa n'ibyo mukora kandi Imana ibahe umugisha.